Ndabashuhuje inshuti bavandimwe bakunzi b'ikiganiro Menya Ukuri, muri kumwe n'umuvugabutumwa Muhongerwa Goreti. Reka dusenge hanyuma mbagezeho ijambo ry'Imana uko Imana yari impaye. Uwiteka Mana y'ukuri n'urukundo, shimwa nyagora ku ngoma, habwa icyubahiro. Nkushimira umwanya mwiza wongeye kumpa kugira ngo nganire n'abantu bawe ijambo ryawe. Ndagusaba kugira ngo Mwami Imana buri muntu wese uri bwumva ubu butumwa bumugirire akamaro, bumuhindure nyakubahwa Imana, bumugire ushaka kwabawe. Wompeje n'ikirogo ya Satani n'abadayimoni be bose mu izina rya Kristo Yesu. Ndakira ukubaho kwawe, ndagusaba ngo umwuka wawe wera agenderere buri wese wumva ubu butumwa ndetse n'abazabwumva kugira ngo buzamugirire akamaro. Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Nanjye nciye bugufi imbere yawe nk'igikoresho cyawe, reka unkoreshe Mwami Imana nk'uko imbaraga zawe ziri, mu izina rya Yesu, amen. Imana yacu ishimwe. Nejejwe n'Imana amasaha nk'aya yongeye kunshoboza kuvuga ubutumwa bwiza. Nari maze iminsi ntaheruka kubagezaho ubutumwa bwiza, ariko nshimye Imana ko uyu munsi yongeye kunshoboza. Tugiye kuganira rero ku magambo afite umutwe uvuga ngo ubuzima bunesha. Ubuzima bunesha. Ndakwifuriza kubaho mu buzima bunesha nanjye nkuko mbyiyifuriza. Ubuzima bunesha ni ubuzima budakora icyaha. Umuntu witondera amategeko y'Uwiteka, uwo niwe ubasha kubaho mu buzima bunesha. Tugiye kureba ijambo ry'Imana riri mu Gutegekwa kwa 2 ibice 28. Turasoma ku murongo wa mbere tugeze ku wa 7. Umwuka wera adufashe. Gutegeka kwa 2 ibice 28 ku murongo wa mbere haravuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, kandi iyi migisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Uzagirira umugisha mu mudugudu, uzawugirira no mu mirima. Hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe, n'imbuto z'amatungo yawe, kororoka kw'inka zawe n'ukw'imikumbi yawe. Hazagira umugisha igitenga cyawe n'ikibo uvugiramo. Uzagira umugisha mu majya no mu maza. Murongo wa 7. Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe, bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, baguhunge baciye mu nzira indwi. Haleluya. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Umuntu witondera amategeko y'Uwiteka Imana, imigisha y'Uwiteka Imana yose izamuzaho. Azagira umugisha mu mirimo y'amaboko akora, azagira umugisha mu mbuto zo mu nda ye, azagira umugisha mu mikumbi ye. Icyo azagerageza gukora cyose kizamubera cyiza kuko yubaha Uwiteka Imana. Imana igufashe nanjye mfashe kugira ngo twitondere amategeko y'Uwiteka Imana. Ubwo nibwo tuzaba turaba Imana ishaka, kandi nibwo tuzabashishwa n'Imana kubaho mu buzima bunesha. Iyo uri mu buzima budakora icyaha ubasha kunesha kuko Uwiteka Imana akuneshereza. Imana igendana nawe umunsi ku wundi. Imana ibiri kumwe nawe, ikarwanya ibikurwanya, igahagurukira ibiguhagurukira kukurwanya, ikabigutsindira kuko wanejeje Imana. Iyo twitondera amategeko y'Uwiteka Imana, tunezeza Uwiteka Imana. Imana iratwishimira, ntacyo twayiburana, ntacyo wayisaba ngo ikikwime witondera amategeko y'Uwiteka Imana. Imana irakuneshereza, ubaho mu buzima bunesha. Ibiguhiga ntibibura, ibikurwanya ntibibura, ariko Uwiteka Imana gutsindishiriza muri byose kuko wanejeje umutima wayo, kuko wabashije kwitondera amategeko y'Uwiteka Imana. Reka dukomeze dusome umurongo w'8. Umurongo wa 8 uravuga ngo Uwiteka azategeka umugisha kuba mu bigega byawe no mu byo ugerageza gukora byose, kandi azaguhera umugisha mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Uwiteka azagukomereza kumubera ubwoko bwera nk'uko yakurahiye, niwitondera amategeko y'Uwiteka Imana yawe ukagenda mu nzira ikuyoboye.
amahanga yo mu isi yose azabona yuko witiriwe izina ry'Uwiteka agutinye, kandi Uwiteka azakugwiriza ibyiza by'imbuto zo mu nda yawe n'iby'amatungo yawe n'iby'imyaka yo ku butaka bwawe mu gihugu Uwiteka yarahiye ba sekuruza banyu yuko azaguha. Uwiteka azagukingurira ijuru ububiko bwe bwiza ngo ajye akuvubira imvura mu bihe byayo, ahe umugisha imirimo ikuva mu maboko yose. Uzaguriza amahanga menshi maze ntuzayaguzaho. Uwiteka azaguhindura umutwe, ntazaguhindura umurizo. Uzaba hejuru gusa, ntuzaba hasi. Niwumvira amategeko y'Uwiteka Imana yawe ngutegeka uyu munsi ukayitondera, ntuteshuke iburyo cyangwa ibumoso ngo uve mu byo ngutegeka uyu munsi byose uhindukirire. Ariko nutumvira Uwiteka Imana yawe ngo witondere amategeko yayo y'uburyo bwose ngutegeka uyu munsi, iyi mivumo yose izakuzaho ikugereho. Imana yacu nishimwe. Uwitondera amategeko y'Uwiteka Imana ibana nawe, Imana iramuneshereza, Imana imuhindura ukomeye, Imana imurwanira intambara ze zose, Imana iramuneshereza kuko agendana nayo umunsi ku wundi. Imana ntabwo iba aho icyaha kiri, ariko iyo twitandukanije n'ibyaha tukitandukanya n'ibibi byose, Imana turagendana, Imana turahorana umunota ku munota. Imana ibiri kumwe natwe kandi iba yiteguye kuduhorera ibiturwanya byose, kuduhorera inzigo z'abanzi bacu, iba yiteguye kuturengera, iba yiteguye kutuneshereza. Uwiteka Imana ikugirire neza, nanjye ngirire neza, itubashishe kwitondera amategeko y'Uwiteka Imana kugira ngo tubashe kubaho mu buzima bunesha. Ndifuza kubaho mu buzima bunesha, kandi nawe nibwo nkwifuriza kubamo. Imana igushoboze kubaho mu buzima bunesha. Kugira ngo ubeho mu buzima bunesha, twabonye ko ari uko witondera amategeko y'Uwiteka Imana. Twabonye ko witondera amategeko y'Uwiteka Imana nibwo uzabaho mu buzima bunesha, nibwo imigisha y'Uwiteka Imana izakuzaho ikakugeraho, nibwo ibyo uzakora byose bizaguhira, nibwo uzagirirwa neza n'Imana, nibwo uzagira ubuzima bwiza buzira umuze, nibwo uzorora imikumbi yawe ikororoka, nibwo uzakora ibyo ukoze byose bigahabwa umugisha kuko witondeye amategeko y'Uwiteka Imana. Turavuga ku buzima bunesha. Ubuzima bunesha ni ubuzima budakora icyaha. Nibwo nkwifuriza kubamo mwene data. Hari amasezerano Imana yasezeranije abazitondera amategeko y'Imana. Niyo twahoze turimo gusoma, hari umugisha Imana yasezeranije abayubaha. Uwo mugisha niwo nkwifuriza kubamo, uwo mugisha niwo nanjye niyifuriza. Wowe unyumva unkurikiye wumva ubu butumwa, ndakwifuriza kugira ngo witondere amategeko y'Imana ushobore kubaho mu buzima bunesha. Hari ibyasezeranijwe abatitondera amategeko y'Imana. Duhereye dusubiye kuri uyu murongo wa 15 twari tugezeho, iyo usomye ukamanuka ukagera ku wa 25, hatwerekana none umuvumo uzaba ku muntu wananiwe kwitondera amategeko y'Imana. Ntabwo nkwifuriza uwo muvumo ko wakubaho, nanjye nkuko ntawiyifuriza. Ibyo rero kugira ngo uwo muvumo utatubaho nuko twitondera amategeko y'Imana. Umurongo wa 15 haratubwiye ngo ariko nutumvira Uwiteka Imana yawe ngo witondere amategeko yayo y'uburyo bwose ngutegeka uyu munsi, iyi mivumo yose izakuzaho ikugereho. Uzaba ikivume mu mudugudu, uzaba ikivume mu mirima, hazavumwa igitenga cyawe n'ikibo uvugiramo, hazavumwa imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe, no kororoka kw'inka zawe n'uko imikumbi yawe. Uzavumwa mu majya no mu maza. Uwiteka azakoherereza umuvumo no guhagarikwa umutima no kubwirwa ibyago bizaza mu byo ugerageza gukora byose, kugeza aho uzarimbukira ukamarwa vuba, aguhora ibyaha bikomeye uzaba ukoze byo kumwimura. Umurongo wa 21, Uwiteka azaguteza mugiga itakuvaho, ageze aho azagutsembera
agushira aho azagutsembera ugashira mu gihugu ujyanwamo no guhindura. Uwiteka azaguteza urusogobo n'ubuganga n'ububyimba bwaka umuriro n'icyokere cyinshi, amapfa no kuma n'uruhumbu bizakomeka bigeze aho uzarimbukira. Ijuru ryo hejuru y'umutwe wawe rizahinduka umuringa, n'ubutaka uhagazeho buzahinduka icyuma. Mu cyimbo cy'imvura Uwiteka azasuka mu gihugu cyawe umukungugu n'umusenyi muto nk'ifu y'ingezi, bizava mu ijuru bikugweho bigeze aho uzarimbukira. Murongo wa 25. Uwiteka azatuma uneshwa n'ababisha bawe bagushyire imbere. Uzaca mu nzira imwe ubasanganiye, ubahunge uciye mu nzira indwi. Uzateraganwa mu bihugu by'abami bo mu isi bose. Reka tube duhagarariye ahangaha. Uwo ni umuvumo usezeranywa cyangwa wagenewe abantu batazitondera amategeko y'Uwiteka Imana. Imana idufashe idushoboze kwitondera amategeko y'Uwiteka Imana, tubashishwe n'Imana kubaho mu buzima bunesha, tubashe kubaho tunezerewe, tubashe gukora ibyo dukora bihabwa umugisha, tubashe kororoka tugwire, tubashe korora tugwize, imikumbi yacu igwire, ibyo dukora bitera imbere, duhabwe umugisha n'Uwiteka Imana, tubashe kugira uburame, tubashe kugira ubuzima bwiza buzira umuze. Imana yacu nishimwe cyane. Imana idufashe bene data. Erega ibyo duhura nabyo muri ubu buzima bwo muri iyi si, ibyinshi bituruka ku kwimura Uwiteka Imana. Ibyago n'amakuba duhura nabyo, ibyinshi bituruka ku kwimura Uwiteka Imana. Ibibazo duhura nabyo byo mu isi nuko abantu bo mu isi bagomera Uwiteka Imana. Ariko tubaye abantu bitondera amategeko y'Uwiteka Imana, tugakora iby'Imana idushakaho, n'ukuri twagirirwa neza n'Imana, twabaho mu buzima bunesha. Ibyaduhagurukira kuturwanya twabasha kubitsinda, kuko imbaraga zacu atari zo ziturwanirira, ahubwo twaba turwanirirwa n'imbaraga z'Uwiteka Imana twakiranukiye. Imana igushoboze nanjye ishoboze. Uwiteka Imana tugirire neza, adushoboze kugira ngo tubashe kubaho mu buzima bunesha, tunesherezwa na Kristo wanesheje iyi si kubwo kumwizera. Niba wizera Kristo Yesu, azajya kuneshereza, azajya kurwanira intambara zawe zose. Reka dusome Abami ba kabiri ibice 6. Abami ba kabiri ibice 6, turahera ku murongo wa 15 tugeze ku wa 17. Abami ba kabiri ibice 6, umurongo wa 15 tugeze ku wa 17, haratubwira ngo maze umugaragu w'uwo muntu w'Imana azindutse kare mu gitondo, arasohoka abona ingabo n'amafarashi n'amagare bigose uwo mudugudu. Umugaragu abwira shebuja ati, biracitse databuja, turagira duti? Aramusubiza ati, witinya, kuko abo turi kumwe ari benshi kuruta abari kumwe nabo. Nuko Elisa arasenga ati, Uwiteka ndakwinginze muhumure amaso arebe. Nuko Uwiteka ahumura amaso y'uwo musore, arareba abona umusozi wuzuye amafarashi n'amagare by'umuriro bigose Elisa. Haleluya! Uko niko umugaragu w'Uwiteka Imana arindwa. Uko niko umuntu witondera amategeko y'Uwiteka Imana abagoswe n'ingabo zo mu ijuru ziba zimurinze. Bene data, turarindwa iyo twitondera amategeko y'Imana. Tuba dufite ingabo tugendana nazo ziturinze. Abanzi bacu baraduhagurukira ariko bagasanga turarinzwe. Uwiteka Imana akadutsindishiriza. Haleluya! Ubwo nibwo buzima bunesha. Uko niko tujya dutsinda, uko niko tujya tunesha, uko niko Uwiteka ajya tuneshereza ibiturwanya, ibiduhagurukiye, kubera ko twamukiranukiye. Imana yo mu ijuru idushoboze kwitondera amategeko yayo kugira ngo tubashishwe kubaho mu buzima bunesha. Imana ihora ikurwanira, Imana ikuneshereze, nanjye ineshereze. Umuntu wubaha Imana abarinzwe, ingabo z'Uwiteka ziba zimurinze, nta cyamuhangara kuko abarinzwe n'ingabo zikomeye cyane.
Izo ngabo rero nizo nkwifuriza ko zikurinda, ariko zizakurinda kuri kondisiyo y'uko witondeye amategeko y'Uwiteka Imana. Ngiye gusoza ubutumwa Imana yampaye nsoreza mu ijambo riri mu Mubwiriza ibice 12 umurongo wa 13, kuko umurimo wose uzashyirwa mu rubanza n'igihishwe cyose ari icyiza cyangwa ari kibi kizagaragara imbere y'Uwiteka Imana. Ntabyo dukora rero bitagaragara imbere y'Uwiteka Imana. Imana idushoboze kwitondera amategeko yayo. Reka nsenge soza ubutumwa. Uwiteka Mana, ndagushimye nyaguhora ku ngoma ko ushoboje kuvuga cyo washyize ku mutima wanjye. Ngaho rero Mana isumba byose, komeza kunshoboza nyaguhora ku ngoma Data wera. Nsengeye abumva ubu butumwa bose kugira ngo bahabwe umugisha nawe, mu izina rya Kristo Yesu. Ubu butumwa bubahindure kandi bubagirire akamaro. Senze nizenyuze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.